ndabyibuka hari mu kwa 10 2012 hari mu gitaramo bise Rwanda shima imana de barero haje impaka kuko naririmbye indirimbo yange yitwa Arc-en-Ciel umukororombya mbere yo kuririmba kuko yari iri mu gifaransa mbanza gusa nk'abasobanurira abantu baraho kugira umva icyo nshaka kuririmba mvuga ko umukororombya ndirimba hari nka wawundi wo kwa Noa mu isezerano rya kera hahandi imana yari igi hana abantu yihanukiriye noneho ntanga urugero rw'ahandi imana yagi hana abantu yihanukiriye igihe ya mu nyanja itukura yarenzagaho amafarasi y'abanyamisiri yarengwagaho n'amazi mvuga la mort de premier né en Egypte igihe imfura z'abanyamisiri zapfaga mvuga mbese ibihano imana yagiye itanga bikakaye mbere y'uko yezaza ariko nza kwerekana ko mu kuza kwa Yesu imana yatweretse cyangwa yatangiye kugaragaza gushyira imbere isura yayo y'ububyeyi kurusha isura yayo y'ubutegetsi n'ubucamanza n'ubupolisi niba ariko navuga ubwo rero naririmbaga iriya ndirimbo ariko nsere mvuga nti imana natwe nubwo mu Rwanda mu gihugu cyacu habaye amahano nubwo jenoside yakora abatutsi ari amahano arenze kamere ariko ntiwigeze wihora ntiwigeze uza ngo uhane abakoze iryo shyano ntiwigeze uduteza umwuzure ntiwigeze uduteza indwara ndirimba impuhwe z'imana n'imbabazi zayo nyuma yo kuza kwa Yesu none nkavuga ko Yesu ari we mukororombya uruti yindi utwibutsa ko nubwo turi abanyabyaha ariko imbabazi z'imana zisumba zirusha imbaraga ibyaha byacu ubwo rero Gitwaza we yaje avuga ko nibeshye maze kuririmba indirimbo yarankosoye avuga ko nibeshye ko imana itajya yica abantu ko imana kuko ari satani wica abantu ubwo rero naragarutse nari ndabubwira ntabwo wanyumvise nabi kubera ko abantu batubonaga kuri podium bibazaga ibyo turimo ariko yari yanyumvise nabi ntabwo navuze ko imana yica abantu cyangwa ko ari ingome nari nashatse kuvuga ko urukundo n'imbabazi zayo byarushijeho kugaragara nyuma yo kuza kwa Yesu urupfu rwe n'izuka rye ubwo rero byateye polemike ikomeye cyane kandi birumvikana burya turi mu idini rimwe ntituri mu matorero amwe turi abakristo twese ariko buriya amatorero ya gikristo gaturika n'ari amatorero yandi hari aho tudahuza rero ntabwo byantunguye ni nk'uko wavuga ngo umusilamu twananiwe kumvikana ku myumvire ya bibiliya n'ibintu bisanzwe ariko ngeka ko n'izo mpaka ziba zikenewe kuko hari ikiganiro nahise ntangiza icyo gihe cyitwa ikiganiro mpuzamadini najyaga nkora kuri televiziyo nifuza ko abantu bajya baganira ku kwemera kwabo ariko bakanareba icyo bakubyaza mu nyungu z'abantu ukwemera ntabwo ari ikintu abantu bagomba gufungirana mu nkuta z'insengero abantu ngo bagende batwarwe bahumirize abandi biture hasi bagire bate basoke batwawe nibagera hanze bakomeze kubaho nk'uko bari basanzwe abaho voir même pire banabaho nabi kurusha uko bitware nabi ukwemera ni ibintu umuntu yemera bikomeye mu mutima we bigomba gutanga imbuto muri sosiyete tukabibona urumva rero iyo abantu tuvuga ko dusenga ariko twagera hanze ya kiliziya cyangwa y'urusengero ugasanga ntaho dutaniye n'abatazi imana finalement burya ntabwo kwemera kwacu kuba gufite ireme numvaga rero ikiganiro mpuzamadini gikenewe kugira ngo abantu bajye baganira le dialogue interreligieux baganire wowe wemera iki d'accord niko byemera ariko se ibyo bintu twese twemera tukabibyaza umusaruro ki kugira ngo mu gihugu cyacu hatazongera kuba jenoside n'urugero kugira ngo sosiyete yacu ibemo amahoro arambye n'ubwiyunge bwuzuye ni urebye niyo deba nari najya ariko iyo deba uruva yatewe n'ubundi nayigize ari uko maze gusa nk'uburana na Gitwaza kuri ibyo bintu nahise mbona ko izo mpaka zikenewe ariko ntizibe polemike ntizibe impaka zo guterana amagambo no gusebanya impaka zose zikwiye kuba mu bwubahane ni nabyo nari naratangije muri ya deba yabarwa muri fondasiyo yanjye ndizera ko bizakomeza